Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane kuri Sarisa. DJ kuyikuyemo. Guhora tukuririye. Yikuremo, yikuremo, ntarimo. Noneho uyu munsi amazi nayizaniye, muri kuyabona se? Abonye amazi mfite se? Ntabwo nari nzi ko ndaba mfite aya mazi angana gutya. Kamenya ateretsa ndayafite, si ngaya se? Ngaya. Noneho ndi buyasabe. Reka mbabwire, uriya muririmbyi uriya mutipe nyine wari uri kuririmba yaririmbye, ewana, tubwizanye ukuri, yaririmbye numva nzanye mu nda zeru. Mureke mbabwire, ibintu by'amasiporo byanze kumpira, ku buryo ubushize nakoze siporo izana fosete, nzana amabinga. None ejo bundi nabwo nakoze iyindi siporo izana nyashi, nzana impfundiko. Nta nzongera gukora siporo, akareka. Mujya mubona ukuntu ibintu bya gospel byivanze, bikivanga na secular, ku buryo ushobora kubona ugasanga nk'ubu baravuga ngo abasirimu ngo iyo bafashijwe bakoma amashyi gutya, iyo bafashijwe bagira gutya umutwe. None mba nibaza muri iyi si ya none niba byivanze, nkibaza none yibaze nko muri za 2080 ukuntu urusengero ruzajya ruba rwesitaye. Njyewe ngiye kuba ubu ndi umuvugabutumwa, mwebwe muri abakirisito, ngiye kwakitinga nk'umuvugabutumwa mwatumiye kandi w'umuhanuzi. Ngiye kwakitinga secular yivanze na gospel. Gusenga kwanjye kukugereho, manura amahoro yanjye, mumfashe, ndagukeneye ku manywa na nijoro, ibihe byose umbe hafi, cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi. Ubu meze neza, ntari ibindi nk'akayaga ku kiyaga, iyo turi kumwe mba mfite ibyishimo bidasanzwe. Uyu munambi ejo nzamupositinga. Oh, afite ukuntu yoza, kubera ukuntu abizi, ndamusigira akantu. Bakaba bavuye aho nyine bagiye noneho mu guhimbaza Imana. Nitumara kwambuka Yoroda, yuhu, tuzicara dusorome imbuto, ewa, tuzazirya nta kibazo dufiyo pi, kuko tuzaba twarazikoreye ele. Yesu nashimwe, Yesu ahimbazwe cyane. Ubu noneho tugiye mu buhanuzi. Nubwo ni uguhanura nyine gisireye. Eneteki awileki zoneki stopeti selage. Imana iravuze ngo hano harimo abantu bahombye, irabahombanyije. Hayayayaya, noneho ukuntu umuhanuzi areba iteraniro akabona harimo abanyabyaha, agahita azana igikabyo bya hatari, akabona aratangiye bombo clotina de bufaya. Ayayayayaya, mwihane mwa bantu mwe. Haleluya. Mugerageze mwihane. Ladies and gentlemen, I'm going. Put your hands together for my going. Thank you, thank you so much. Kabukinga bongera inyana ubwatsi, kabukinga.